Nyine tu nanjye siko promotion Amarira. ziramfasha, aramfasha man. Ibibazo man, ni ibibazo mwana. Ni Emotion. Emotion. Ntabwo ari promotion. Nagize muri promotion. Emotion. Nyine tu nubwo turi guseka nyine tu birababaje. Birababaje, Birababaje. mfite agahinda. Mukore sub. Mukore Igabe sub TV. Rwose dukomeze gufasha Yago, dukora na subscribe kuri Igabe TV. Ubu ni ubufasha tuba turi gusabira Yago kugira turebe ko Yago yagira ute. Kuko Yakongera akazamuka. Kuko nituzamuka tujye tumuzamura. Nituzamuka Yago turahita tumuzamura. Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Igabe TV, mbanje kubashimira mwebwe mwakoze subscribe. Tukaba tugarutse imbere ya kamera, ndi kumwe n'uyu muhungu wanjye. Je suis mubloqué. Mubroke, bamwita Mubroke. Kuri kameramani tukaba dufiteho uwo bita Powerman. Wavara. Nk'uko rero iminsi yari imaze kugenda, ntabwo mwari muherutse kutubona kuri Igabe TV turi gukora, twari n'amasomo aba akenewe. Tuba Amasomo turi no mu yari masomo, amasomo nayo aba agomba yari gukurikirwa. Kuri iyi nshuro rero tukaba tugarutse imbere ya kamera kuri Kamera. Igabe TV, tuje kubakubita akaganiro gatoya cyane ariko kari gutrendinga. Ni inkuru nyine iri aho ngaho gusa ishyushye. Kuko umugambi w'Imana si ukw'ejo. Nk'uko mubyumva rero, ndirimbo ni iya Yago, mwese Yago. murabizi. Gusa nyine nubwo ariyo duheruka, twari twamukunze rwose, ariko niyo ndirimbo yiwe duheruka. Ariko kuri iyi nshuro rero Yago ntabwo ibintu bimeze neza, imikorere yasubiye inyuma, kwamamara, izina, byose biri hasi. Big Energy rwose ntabwo tuzi aho muri. Big Energy ntabwo tuzi ikibazo mufite rwose, mubafashe pe, mumufashe. Aba Abazi Big gusenga Energy, musenge, abazi mumufashe gusenga kabisa. musenge. Big Energy yaguye, yaguye. Aba big, aba Mugende big musure YouTube ya mumufashe. Yago murebe ukuntu ibintu bimeze. Ibintu byakomeye, mumusengere. Kuri video, Mumusengere. kuri video 10 aheruka gusohora, kuri video 10 aheruka gusohora zose ni 1K, 2K. Yago mu musengere kabisa, Yago mu musengere, afite ibibazo, afite ibibazo cyane. Ibaze ko n'umuntu uri gutangira amurusha, n'umuntu uri gutangira aramurusha. Uwo muntu uri gutangira umurusha ntabwo tumuzi, ntabwo tumuzi. Umuntu utangira ari kumurusha. Ariko baramurusha. Yago mu Baramurusha musengere, mu musengere. Afite ibibazo. Reka rero mbanze mpereze mikoro mugenzi wanjye aba big. Mubroke, twumve nawe ikintu agiye kutubwira. Arabanza reka twakirize indirimbo ya Yago, ya ndirimbo ya Yago niyo arabanza kutwakiriza. So w'ejo niyo ndirimbo ya Yago tuzi bajya mubeshyira arajwigira, ariko iriya ndirimbo ni nziza, iriya ndirimbo nziza twarayikunze. Reka twakire Mubroke mu ijwi rye ry'igitangaza, agire ikintu atubwira kuri iriya ndirimbo. Kuko umugambi w'Imana si Ugw'ejo. Ah, yeah, si ugw'ejo. Ya Big Energy muri he? Muzamure Yago wanyu mwana, yagiye mu musengero bani. Birababaje niga, birababaje. Uriya musaza nyine tu urasha nyine tu nanjye siko promotion ziramfasha, aramfasha man. Ibibazo man, ni ibibazo mwana. Emotion. Emotion. Ntabwo ari promotion. Nagize muri promotion. Emotion. Nyine tu nubwo turi guseka nyine tu birababaje. Birababaje, Birababaje. mfite agahinda. Agahinda karatwishe. Gusa mwifatanye natwe kuri Igabe TV mukora subscribe, dukomeza kubana. Mukore sub. Mukore Igabe sub TV. Rwose dukomeze gufasha Yago, dukora na subscribe kuri Igabe TV. Ubu ni ubufasha tuba turi gusabira Yago kugira turebe ko Yago yagira ute. Kuko Yakongera akazamuka. Kuko nituzamuka tujye tumuzamura. Nituzamuka Yago turahita tumuzamura. Ni Ni kuri Igabe TV, byumvikana, mukore Igabe TV. subscribe. N'ahandi wabisanga. Nta handi wabisanga. Ibiganiro bya danger ni kuri. Kuri Igabe TV, kuri Igabe TV haba hari ibiganiro bya danger, turazamura impano zitandukanye. Tunabazamura. Yagarimo arazima, Yagarimo arazima, ariko tugiye kumuzamura. Kora subscribe tuzamure Yago n'abandi bose, n'aba Irene nibahura n'ibibazo Hari n'ikindi, tuzabazamura. hari n'ikindi, n'aba bana bashaka ko tubazamura indirimbo. N'aba bana bose. Nabo mubabwire Abo nabo baze. turabibikiye. Wowe kora subscribe ubundi dukomeze gutera imbere. Tubazane. Dukomeze kubana, ibintu bikomeze kuryoha. Gusa nyine Yago mumufashe pe, mumusengere, hakenewe amasengesho yanyu. Kuko Thank you umugambi very much. w'Imana si uw'ejo. Soze, Oh, si uw'ejo. Dusoza dukomeza kubashimira kuri Igabe TV kubera urukundo mukomeje kutwereka. Kuzuza subscribe 1000 zirenga ni ibintu bikomeye, ni inkunga ikomeye. Wowe wakoze subscribe, Imana iguhe umugisha, komeza kubana natwe. Tubifuriza n'umwaka mushya, tubifuriza n'umwaka mushya. Muranabibona turana designing byose ni kuri Igabe Nitwe TV. tubyikorera. Igabe TV Entertainment, Igabe Entertainment, byose turabikora. Thank you very much, we love you so much.